Decision TV. My name is Desiree cyangwa se Deso Steak. Nkuko mubibona rero ndi kumwe na groupe nziza irimo abana beza abasore hariya ntago mbazi baraza kutwibwira gatoya ariko tubibutse yuko nabana bakora umwuga nawo bari butubwire tutazi ariko mbere ya byose reka nshimira abantu bakurikiye Precision TV muri aka kanya nkuko mubibona makuru yanyu umeze neza mwese umeze neza. All right, mwababonye rero nkuko muri kubibona tugiye kuganira nabo ni ikiganiro gitoya cyane ni Precision TV mu kanya gatoya nyuma y'iminota mikeya cyane nyuma yako karango gatoya turagaruka turi kuganira n'aba bana bakeye bameze neza bafite umwuga mwiza cyane ushobora kubagejeje kure nkuko nari ndimo mbibabwira rero ndi kumwe nabo reka duhere kuri uyu nguyu ubakwita nde banyita Mishu Mishu wowe ubakwita nde banyita Yvonne Yvonne wowe Mugisha Mugisha Sostene Bitsira inde Bitsira Sostene ya banyita Willy inde Willy I'm Julian Julian yes. Hari ndi zina ufite aha nyiramarembo nyiramarembo all right uno musore nawe turi kubona yatwibwira nanje banyita David Bizimana David Bizimana rero nkuko mubabonye rero bagiye kutwibwira batubwire nibikorwa byabo ibikorwa bakora ubundi wowe muri groupe yanyu sinzi izina ryayo uratubwire mu nshamake amateka yanyu nuko mwatangiye aka kazi ya groupe yacu twitwa igihozo nkuko mubibona ni groupe ya traditionnel tubyina inyarwanda ni ibintu twagize nk'umwuga kuko ni ibintu bidufasha mu buzima busanzwe so tubyina mu makwe tubyina muri mapati yani ahantu hose watwifuza ubasha kutubona ndi presidente wabo ya mfite abandi banyungirije hano nabo baraza kutwibwira ya baraza kubibwira okay so numwuga wacu wo mumara hanyuma se ntaguciye mu ijambo wenda mwaba mwaratangiye ryari aka kazi ya tukarambyemo ni myaka umwaka wa gatatu All right, mwayumvise ngo ni group igihozo mu byumve neza simbivuge nabe bantu ngo ni yahe ni igihozo dukorera amariro amariro niho babarizwa mutazagira ngo nahandi abantu bafite ubukwe abantu bafite ibirori mujye mutumira igihozo n'abantu babyina neza cyane nabiboneye nanyane natashye ubukwe wowe ukora iki muri group igihozo nanjye nunganirije umuntu udutoza kubyina witwa nde watubwiye witwa nitwa Yvonne Yvonne yeah. Wowe umaze igihe kingana gute muri group maze imyaka itatu nanjye imyaka itatu yego ubona se uri kubimenya cyangwa nta kigenda narabifatishije cyane iyo nibeze neza all right atubwiye ngo witwa Yvonne Yvonne wowe ushobora kuba nawe wari watubwiye yuko hari ikintu ukora uraza turagaruka gato kuri president atubwire n'ubwoko numvise ko habaho ngo harimo ubwoko yarabidusobanurira nabyo witwa nitwa Mugisha wowe Mugisha ukora iki ndumukuru w'amasengesho umukuru w'amasengesho okay iyo uvuze umukuru w'amasengesho abakurikiye Precision TV muri iki kiganiro sinzi wabisobanura gute nito ni umukuru w'itorero ni iki iyo tugiye kubanza kurepeta tubanza twasenga That's awesome. Ni ibintu byiza cyane. Umusore rero nawe biragaragara ko ashobora kuba acinya umugara kabisa. Okay, jewe ni nkaho ndi sekretere wabo. Okay, sekretere nawe arakoze ariko ngo arabyina cyane ngo ameze neza. Wowe se nta kazi ufite muri group? Ndende nyaruswa tuyira. Wowe ntabwo urabona mu akazi se wowe nje nije manager wabo mudukeneye mwotu nije muhamagara twamara tugapangaho tuja nanje wo batwara n'ibintu bene ibyo ubwo abantu muri kubyumva abantu mukurikiranye Precision TV muramutse mukeneye groupe nziza cyane muri kubona yitwa igihozo
igihozo mugikeneye bakorera amariro ibintu by'ibitaramo bababyinira kuko nabiboneye hanyuma tubwire izo watubwiye ko mubyina kinyarwanda ese ubundi iyo bavuze kubyina kinyarwanda harimo ubwoko guhamiriza bigenda bita imishayayo ibyo bigenda bita ya ni ibintu bivanze nkuko hari bamwe bagenzi bacu batari hano harimo abahungu bahamiriza harimo imishagiriro harimo amara basanzwe n'imbyino zitandukanye muri rusange zose turazikora Alright, mwabumvishije rero. Iyi ni Precision TV mukomeje gukurikirana nje ndi Desire turi kumwe n'abana beza cyane abakora umwuga wabo urabona ko bakiye bashobora kuba ari ibintu bizabageza kure cyane mubona se kuvaho mu bitangiriye umuntu hari icyo biri kubamarira haba mu buryo bwa discipline mu buryo se wenda bwo kwiteza imbere turabizi ko benshi muri mwebwe muri abanyeshuri ese bibamariye iki kububyina mu gihozo bituma ari ikintu kinini kandi icya mbere ni ukubahana turubahana and then tukabona gukora ibindi icya mbere ni respect ya tugakora ibindi ariko twabanje kubahana kwanza All right. Mwabyumvishe rero turi kumwe na manager wabo agiye kutubwira neza uburyo kidushora kubabona turamutse tubakeneye. Tubwire noneho mu nshama cyonda bimugiye kitagize umuntu tubwire uti wenda mwatubona kuri email cyangwa se mutubwire muti abadushaka mwaduhamagara kuri nimero. Mwaduhamagara kuri 806-349-3499 zisubiremo 06-349-3069 cyangwa se mwotwandikira kuri email davidebizimana16@gmail.com Alright ubwo nuvuga ngo ndamutse nandikiye kuri iyo email nshobora kubatumira mukaza mu birori mukankorera neza ico gihe wanditse ugashiraho ni nimero zawe turaguhamagara tugabana information zose tukavugana ibintu byose twamara tukanabipanga Alright mwabumvishije rero bakorera muri Amarillo n'abantu beza cyane urabona ni groupe yatubyiniye neza abantu muzareba ubukwe babyinemo bw'abastari bahano muri Amarillo babyinye neza anyway munyuma yako karuhuko gatoya turagarutse noneho batubwire aho bashaka kujya n'icyo mugambiriye n'icyo mubona mushobora guteza imbere muri societe mubamo sibyo Alright nyuma yako karuhuko gatoya tubaze wende umuyobozi wabo president tubwire noneho mwebwe kuba mwarashinze igihozo mubona nihe mushaka kujya mubona se ari cyo bimariye societe murimo ese mubona mwebwe mwenyine mwiteza imbere ya twiteza imbere cyane kuko ni ibintu tumaze imyaka itatu ni ibintu dufitemo uburambe iyo tuza kuba atari ikintu kiduteza imbere twari kuba twaracitse intege ya nkuko mugenzi wanjye yabivuze icya mbere ni ukubahana turubahana icya kabiri ni ibintu bitugeza kure muri sosiyete haba kubijyanye n'umufuka biradufasha cyane kuko cyake ntabwo dukorera ubuntu nkuko manager yabivuze izo nimero yabahaye turavugana tukanegosia icyo bimarira sosiyete nuko akenshi mu makwe iyo turi mu makwe biradufasha bimotiva abantu binezeza abantu n'ibintu ya n'iby'umuco ikindi kuko turi ahantu twibumbiye hamwe nk'abana b'umuco wacu batagize amahirwe yo kuvukira mu gihugu cyacu ya bakura babizi turabibigisha ya bikagice bimarira sosiyete ntago yabibutse igihugu cyabo bituma bazirikana igihugu cyabo cyane okay biragaragara ko mwese muri batoya ibi bintu mwabyigiye hano cyangwa se ninde wabatoje ya twavuye ahenshi hatandukanye ntago twabyigiye hano okay buri wese yagiye azana ubumenyi bwe duhurira hamwe turigishanya biradufasha uzi icyo umwe ataza akigisha undi ya twavuye mu gihugu cyacu ake twavuye mu Rwanda
tuvayo byari umuco wa tuve tubizi. Okay, none ku muntu ushaka kuza akaba joininga mu gihozo bisaba iki? Bisaba akandiko lettre de demande cyangwa ndaza gusa nkiceka mu bigenda bite? Ya urumva ntago umuntu apfa kuza ngo tupfe kumwakira, turakureba kwanza tukareba ubumenyi ufite, tukareba aho duhera, nimba ari gutangira kuri zero tukamenya uko tukugenza, kandi nimba ubizi tukakongerera ku bumenyi ufite. Ya none nimba uje ntaguza ngo dupfe kukwakira, hari igihe ashobora kuza ari ibintu bya joke, yabigize joke uraza tukakwigaho, hari igihe runaka tuguha tukana kwinjiza mbere yo gufata umwanzuro wo kwinjiza muri groupe. Mwabumvishije rero igroupe nshobora kuyizamo very soon. Ngiye kuyizamo kuko ngenzi guhamiriza cyane. Okay, mwababonye rero ni groupe nziza cyane, ariko mbere yuko wenda dusoza, reka wenda mbasabe mu ndirimbire nk'akaririmbo mwaba muzi, kugira noneho tukabyine tugatere neza cyane. Wenda dushyireho amajwi, niba ari n'amashyi tuyashyiraho sinzi, kugira noneho kugira ngo noneho abakurikiye Precision TV aba babone bana bishimiye anyway. Okay, katu bitewe nuko turimba atandukanye, turimba mu maeglise, tubyina mu maeglise, tubyina atandukanye. Yeah, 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 katuririmba ingi mwese ko karimbe yeah katuririmba ingi Uiteka ni mwiza pe, Uiteka yangiriye neza, nanjye nzahora mvuga ineza yewe, mwature mu manga karunga. Uiteka ni mwiza pe, Uiteka yangiriye neza, nanjye nzahora mvuga ineza yewe, yeah. All right, mwabumvishije rero ni groupe nziza cyane y'abana bakiri batoya igihozo, abantu bashaka bababyinira mu makwe mwabahamagara, nimero harya wazisubiramo. Okay, nimero wenda zigiye zitandukanye, ziratanduka ndabahizanje na manager ngo yasubiye muziwe. Izanje ni 8 0 6 2 8 2 5 4 ya nazisubiramo 8 0 6 2 5 4 1 manager yasuramize kugira ngo. Okay, ya nawe subiramiza kugira ngo niba mubura bazahite baguhamagara. 8 0 6 3 4 9 3 0 6 9. Ikindi nabibutsa yuko bari baje mu bukwe, ubukwe mwari mwatumiwemo nandi. Ya twatumiyemo n'umuhungu. Ya twandi bwo bukwe bwa Rwanda bitwa ya bwa rwa mu 7. 7 Alex. Ya Alex ya. All right, yari yasezeranye nande? Na Noela. Okay. Urumva babyinye ubukwe bwabaye bwiza cyane rero. Ubwo ndumva natwe tuzabatumira n'abandi badukurikiye. Group irabyina nayiboneye. Please mubahamagare bababyinire haba mu mapari, birthday party, graduation party. Zose barazikora muri église. Nimugira ikibazo iyi group yatubwiye kwibikora. Reka dushimire rero abantu bose bakomeje gukurikirana na Precision TV. Reka twese tubabwire ngo wow, ciao ciao. Turabakunda cyane.